Baca umugani mu Kinyarwanda ngo urucira mukaso rugatwara nyoko. Dutangiye filime yacu y'uyu munsi muri ubu buryo: umugabo yari arimo abara amafaranga, yumva hari abaje, umugore we yaraje, arangije asiga amafaranga aho ngaho, aritsimba mu byishimo byinshi. Madamu we hari uwo yazanaga nawe, ari nako uyu mukobwa areba ku ruhande, abona amafaranga ku meza, gusa ntabwo ari kubona uwayahashyize. Mu gihe akivuga uti reka mbwire umugabo wanjye aza gusuhuze, ariko we tayari yari yamaze kwitsimba inyuma. Umukobwa hari ibikoresho ngibyo ibyo ari gukuramo mu gakapu yari azanye, ugiye kuba wasobanukirwa. Yatangiye gukuramo imbunda, arangije akuramo n'ibitabi bya kokayine, bya bitabi abantu banywa, ndetse atangira gukuramo na za masike, za zindi abajura bakoresha cyangwa se abamafiya bakunda gukoresha. Arangije apakira ya mafaranga wa mugabo yabaraga. Umugabo nawe ari kumwitegereza, ari kumureba cyane ibyo ari gukora byose. Umukobwa ntabwo azi ko umugabo we ari kumwitegereza, ari kumureba. Yashyize agakapu ku ruhande, arangije araza afungura akabati, arangije atangira gushyiramo za masike. Sinzi ese biragenda bite? Niba ugeze ahangaha aribwo bwa mbere, ukore subscribe, ukore na like, ukore na comment, ubundi ukomeze udushyigikire, dukomeze tuzamurane. Umukobwa apakira ibyo azanye mu gakapu, ari nako umugabo nawe akuramo ya mafaranga yari ashyize muri ka gakapu ke, arangije ahita ayashyira inyuma y'intebe. Ayashyira hehe? Arayabika, arayapushika. Umukobwa yahise afata telefone. Mu gihe ahugiye muri telefone arimo ahamagara polisi ngo ibashe kuba yaza ko abonye ibintu bitemewe mu nzu aho yari ari, wa mugabo nawe arimo arapakira bya bikoresho, abishyira mu gakapu k'uriya mukobwa, abisubizamo. Mu gihe arimo abwira polisi, ayibwira ngo wa mugabo nababwiraga namubonye, namufashe, afite ibitabi, ndetse afite n'imbunda, ndetse na masike akoresha yiba ndetse ashimuta n'abantu, mubashe kuba mwaza ubundi mumufate. Ibaze nawe, aje gusura umugore we kugira ngo anamwereke n'umugabo we baganire, ariko icyo atazi ni uko yari azanye umugambi mubisha wo kugira ngo abashe kuba yamugusha mu cyaha, babashe kuba bamufungira umugabo. Buriya mujye mureba abo mugendana, mumenye ngo ni bande, mumenye ibyo babifuriza. Uyu nawe yahuruje polisi rwose, aracyayisobanurira, ayibwira yuko bagomba kubanguka, arahari neza neza, abashe kuba yabafata afunge. Mu by'ukuri arashaka gufungisha umugabo w'uyu mugore w'inshuti ye. Umugabo nawe yumiwe rwose, yatatse cyane. Amaze gukora ibyo, ni uko yavuyemo, yahise asohoka. Uyu nawe akomeza ababwira ati ntimurenze iminota 10 mutarahagera, buri kimwe cyose kirahari, kirateguwe, amakuru ndayafite, mubanguke, kandi mugomba no kumpemba aya makuru ngomba kubaha. Ku buri kimwe cyose nkibaha mugomba kukimpembera. Mubanguke, nta kibazo, amakuru ndayafite, nyaryamyeho, buri kimwe cyose kirahari. Ati mubanguke mwebwe gusa. Ese kubera iki abantu nk'aba ngaba babaho? Mba nahisemo iyi filime kugira ngo utekereze kabiri mu nshuti mugendana, mu bo mukorana bose, utekereze kabiri, ese ni bantu ki? Yaraje aramubwira uti umugabo wanjye nsanze ntawe uhari, sinzi ahantu agiye, nari ngiye kumureba ngo abashe kuba yaza agusuhuze muganire. Uyu nawe yarangije aza nk'umuntu ufite aho avuye, gusa amakuru yose arayafite. Yabashije kuba yasuhuza uyu mugabo we, amubwira uti uyu ni inshuti yanjye yitwa Suzana, yari avuye ku kazi ansaba yuko yaza ahangaha akagusuhuza, tukaba twanasangira ibya saa sita kugira ngo asubire mu kazi ameze neza, kuko njye ntabwo ndi busubireyo. Yaramushuhuje, aramubwira ati ndabishimiye cyane rwose, mwumve mutuje ahangaha, ibintu ni amahoro. Bakiri aho ngaho bagisobanura, polisi yahise iza. Polisi yahageze, Polisi ndetse n'umwofisiye w'umupolisi nawe yari ahageze, bahise bakinga. Uyu nawe, mu gihe umugabo n'umugore bakibaza ibibaye, ese bigenze bite, habaye iki? Umugabo yatangiye kubaza ati: "Bigenze bite?" Uyu nawe akuramo agakapu akarambika hasi. Umupolisi, umusirikare aramubwira ati: "Iyi nzu ikorerwamo ibintu bibi, ikorerwamo ibyaha, mucuruzamo ibiyobyabwenge, mufite imbunda zitemewe, ndetse mufite n'ibindi byose. Ikindi, mubasha kuba mwashimuta n'abantu." Umugabo biramucanga, agahinda gatangira kumwica, ari nako uyu nguyu aseka avuga uti: "No, ntabwo byumvikana." Ari nako uyu mukobwa amushinja avuga uti: "Nibyo rwose ibyo uvuga." Ati: "Kuko uyu mukobwa amaze kuduhamagara atubwira yuko amakuru ayafite neza." Ari nako akomeza kubashinja ababwira ati: "Uyu mugabo wawe ndamuzi, akora ibikorwa bitemewe, niyo mpamvu mpamagaye polisi kugira ngo ibashe kuba yarinda urubyiruko, ye kwangiza abana, ye kwangiza urubyiruko, kuko ibi bintu ntabwo byemewe." Ari nako polisi nawe yikiriza rwose. Umukobwa yakomeje asobanura ati: "Ngewe," ati, "nari mfite amakuru, gusa nari ntegereje umunsi n'igihe kugira ngo bizabashe kuba byakunda, azabashe kuba yafatwa." Umugabo n'umugore akavuga ati: "Ibi bintu ntabwo byumvikana, nta nubwo byizewe, arimo arababeshya." Ari nako umusirikare amubwira ati: "Tugiye noneho kuba twasaka iyi nzu yose, niba uri guhakana buri kimwe cyose tukibone." Umugore akabwira uyu mukobwa ati: "Ibi bintu nkoreye ni ibiki?" Ati: "Ibintu uri gukora ahangaha ni ibiki? Ese ni iki ngiki warunzaniye umbwira ko ushaka kunsura?" Umusirikare akamubwira ati: "Mutuze, tubanze dusake ahantu hose, kuko uyu mukobwa ambwiye yuko ibyo byose abibonye mu kabati." Wibuke neza, mu kabati niho yabishyize. Uriya mugabo nawe ahita abikuramo ati: "Musake ahantu hose, uyu mugabo ndamuzi neza, niwe wica urubyiruko." Ati: "Aho ngaho mu kabati yewe," ati, "musake neza, ndabizi neza birimo." Icyo atazi ni uko yabashije kuba yabikuramo arabyimura. Ese birarangira bite? Ese birakorwa bite? Ukurikira intambwe ku yindi. Yashyize telefone ku ruhande, arongera afungura akabati, abwira umupolisi ati: "Wowe warebye nabi," ati: "warebanye igihunga cyinshi." Yarahebye rwose, areba no munsi y'akabati arahabura. Noneho umugabo atangira kumubwira ati: "Se noneho ubonye iki?" Ati: "Ndashaka muvuge ibyo byose ari kunshinja, mubishaka ahangaha mubibone." Umusirikare yatangiye kumubwira ati: "Nizere yuko wa mukobwa we utari kubeshya, kandi nawe wa mugabo we, nubasha kuba ibi bintu ari byo, urabasha kuba wahanwa by'intangarugero." Umusirikare aramubwira ati: "Biri hehe? Ko uduhamagaye utubwira ngo biri hano, biri hehe?" Umugabo nawe aratuje, arimo aravuga uti: "Uyu mukobwa ari kubasaza rwose, arimo arabicira akazi, ahubwo mumwigeho, mumenye ibyiwe." Uyu mukobwa ati: "Ngaho nagaragaze ibimenyetso bigaragaza yuko ngewe ncuruza urumogi, ncuruza abantu. Ngewe ndarengana, ngewe nkora business ahangaha." Ati: "Ngewe nkora business." Ati: "Ngewe uyu mukobwa yaje ari kumwe n'uyu mugore wanjye." Ati: "Ariko," ati, "ibyo nabonye ni akasamutwe." Ati: "Ibyo nabonye birenze ukwemera." Ati: "Njyewe," ati, "ibyo wabonye uvuga nta kibazo, sobanura buri kimwe cyose. Ibyo bintu wabonye uvuga ni ibiki?" Umugabo afite amakuru neza, twebwe twese twabyiboneye. Gusa niba ugeze ahangaha utarakora subscribe, yikore, ubundi ujye ubasha kubona filime nziza kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa, buri umwe wese abashe kuba yagira icyo amenya. Uyu mupolisi yatangiye kuvuga uti: "Ibi muzane n'icyo gikapu, ubundi tugisake, turebe ibintu birimo, niba hatarimo ibyo bintu muri kuvuga." Umugabo ari nako asobanura avuga uti: "Musake." Ati: "Iki gikapu ni icyanjye." Ati: "Iki gikapu ni icyanjye." Ati: "Nta kintu kirimo." Ati: "Nta kibazo, icyo gikapu cyawe ni icyawe, reka turebe noneho ibintu birimo, noneho dushira amanga. Yarebyemo, amaze kurebamo yatangiye gukuramo masike. Umukobwa arikanga. Wibuke neza, yahise amuhindurira: "Iki gikapu si icyawe?" Ati: "Ni icyanjye." "Hanyuma ibirimo byose si ibyawe? Ntiwavuze ko ari ibyawe birimo?" Yatangiye avuga ati: "Ngaho sobanura afande, ngaho nasobanure, ibi bintu ni ibyande?" Ati: "Ibi bintu ni ibyande?" Yakomeje gukuramo, Mana nyagasani, akuramo n'ibyo ngibyo byose n'izo masike. Buriya nibyo natangiye mbabwira, urucira mukaso rugatwara nyoko. Buriya niba ugiye kugambana, ukagambanira umwana w'umuntu, ujye umenya yuko umugisha we ntushobora kuwumunyaga Imana itabigizemo uruhare. Imana niyo itanga. Bakomeje gukuramo, bakomeza kumwereka, akomeza gukuramo za kokayine n'ibintu by'ibimogi. Umugore we agira ubwoba, ari nako afata umugabo we. Umukobwa atangira kurakara rwose, atangira kubyimba, ntabwo ari kumva ibi bintu kazi ko yari yabishyize mu gakabati. Byagenze biti? Yatangiye kuvuga uti: "Atari kofande, ibi bintu n'ubundi biri muri iyi nzu, nta handi byavuye, niwe wabishyize mu gikapu cyanjye." Yarangije yakuyemo n'imbunda. Umugore ubwoba buramwica cyane, tangira kuvuga uti: "Ibintu ntabwo byumvikana." Ati: "Rwose ni ibyiwe." Ati: "Ni ibyiwe." Umukobwa, afande nawe undi mupolisi batangiye kumunyuzamo ijisho, batangiye kubona yuko afite ikibazo, ari nako umukobwa yidefanda avuga ngo: "Uyu mugabo n'ubundi nibyo nakomeje mbabwira, ngewe nta hantu mpuriye n'ibi bikoresho, ni iby'uyu mugabo, niwe wabashije kuba yabishyiramo." Ese biragenda bite? Umupolisi yakomeje gusaka agakapu ngo arebe ko abonamo ibindi, ari nako umusirikare abwira uyu mugabo avuga uti: "Bigomba gusobanuka byose." Ati: "Bigomba gusobanuka." Umugabo yatangiye kuvuga uti, ati: "Njyewe," ati, "nari nicaye muri iyi nzu, nahoze ahangaha kuva kare." Ati: "Njyewe nari ndimo mbabara amafaranga, numva abantu barakomanze. Bagikomanga nahise ngira hehe? Nahise nihisha kugira ngo nkorere surprise umugore wanjye. Mbona yinjiranye n'uyu mukobwa. Yinjiranye n'uyu mukobwa nabaraga amafaranga, kimaze kuyabara ari nabwo nabumvaga nyine." Ati: "Ndangije mpita nitsimba, baraza bahagarara ahangaha." Uyu mugore wanjye ahita amubwira ati: "Reka nze ndebe umugabo wanjye aza gusuhuze, buri kimwe cyose abashe kuba cyagenda neza, mana nurangiza uhita ugenda." Uyu mukobwa kuko yabonaga amafaranga ahangaha, yahise afata ya mafaranga, arangije ayashyira mu gikapu cye, arangije afata ibi bikoresho mubonye abishyira mu kabati, ari nako yahitaga bahamagara kugira ngo mubashe kuba mwaza noneho mumfate nanjye. Mu gihe ari kubahamagara, nafashe ya mafaranga yanjye yarashyize mu gakapu ke, ndangije nyakuramo ndayabika, mpita mfata ibi bikoresho byiwe yari yazanye yashyize mu kabati kanjye, mpita ngashyira mu gakapu ke nk'uko byari byaje. Ati: "Ibi bintu mbabwira niko kuri, mubyumve kandi mubimenye, mubyiteho." Ati: "Niba mugira ngo ndababeshya, ahangaha hose hari huzuye amafaranga." Ati: "Kandi ayo mafaranga arahari." Ati: "Kandi ntago ari muri aka gakapu, ahubwo agakapu nahise nkasubizamo ibyabaye byose." Ati: "Niba mugira ngo ndababeshya," ati, "hariya nta kintu mubonyemo." Ati: "Ariko si uko mutakibonyemo, yari yabishyizemo, ahubwo ngewe namuciye inyuma ari kuri telefone ari kubavugisha, mbasha kuba nabikuramo." Ibyo byose mubyumve kandi mubyiteho. Uyu mukobwa niwe uri mu mafuti. Umugore yatangiye kumushaka kumukubita, aramubwira ati: "Tuza, byihorere." Ati: "Uyu mukobwa," ati, "niwe uri mu mafuti." Ati: "Mundeke nkakubite." Ati: "Ngiye ntabwo nagira inshuti mbi nk'izi ngizi." Ati: "Ibintu nk'ibi ngibi by'ibigome gusa." Afande yahise yitambika, aramubwira ati: "Tuza, akomeze adusobanurire." Ese birarangira bite? Birarangira bite? Umugabo yakomeje gusobanura amubwira uti: "Ahangaha hari kamera." Ati: "Hari kamera." Ati: "Rwose niba mugira ngo ndababeshya, murabasha kuba mwabona buri kimwe cyose uko cyagenze." Ati: "Murabasha kuba mwabibona." Ati: "Dore ngiriya." Batangira kuyireba aho iri. Ati: "Nimurebe neza uko byagenze." Ati: "Ni uko nguko." Ati: "Niba mugira ngo ndababeshya," ati, "ngwino nkwiyerekere ibyo ari byo." Mana nyagasani! Batangiye vuba ati: "Iyi nzu irimo kamera." Ati: "Byabaye byose, niba mugira ngo ndababeshya." Ati: "Dore rwose." Ati: "Reba hariya, urabasha kuba wabibona neza." Ati: "Buri kimwe cyose." Umukobwa yakomeje kwidefanda kugira ngo abashe kureba yuko yarokoka. Niyo mpamvu umutego mutindi ushibuka nyirawo akiri aho. Yatangiye kuvuga ati: "Ngewe umukobwa mwiza nkanjye, murumva nakora ibi bintu nk'ibi ngibi?" Ati: "Ngewe se nabuze iki kugira ngo mbashe kuba nagambanira umuntu?" Ati: "Baratubwiye ati tujye dutangira amakuru ku gihe." Ati: "Rero kuba ntanze amakuru ku gihe, ntabwo mugomba kumpindura umusazi." Ati: "Iyi nzu ntabwo ari njye wayubatse, nta nubwo ari njye uyibamo, kandi ibibonetse byose bibonetse muri iyi nyubako yanyu." Ati: "Niyo mpamvu rero mugomba kugira uti." Ati: "Niyo mpamvu mugomba gutuza." Ati: "Kandi wakagore we," ati, "ubundi wowe," ati, "nzanakurangiza nureba nabi." Ati: "Ubuzima bwawe nzabwangiza." Ati: "Mva," ati, "ibyo bintu urimo uvugira ahangaha na polisi ibyumva." Ati: "Ibashe kuba yabyumva." Disi uyu mugore afite ikibazo n'uyu mugore, uyu mukobwa afite ikibazo n'uyu mugore bagomba kuba biyakemura ubwabo kugira ngo babashe kuba bakumvikana, areke kuba yabasha kumugambanira. Buriya iyo umuntu afitanye ikibazo n'undi, ubuzima bwabo buba buri mu kaga ku ruhande rumwe cyangwa urundi. Niba umukobwa aracyamubwira ati: "Wowe," ati, "ubisubiye aho ruzanyura." Umugore afite n'umujinya mwinshi. Ati: "Ngewe," ati, "ntacyo uzantwara." Ati: "N'umugabo wanjye arankunda," ati, "kandi ndamukunda, kandi dufite umugisha." Polisi irabireba, irabyitaho, gusa umukobwa we yamaze kugwa mu cyaha, yamaze gutsindwa. Tubabwira ngo mujye mumenya abo mukundana, mujye mumenya abo mubwirana umunsi ku munsi. Bafashe ibi bikoresho by'uyu mukobwa yari yazanye by'ububandi, by'ubumafiya, barabipakira kugira ngo babashe kuba bajya gufunga uno mukobwa wari ushaka gusenyera umugore mugenzi we. Ese birarangira biti? Jya ureba mu nshuti zawe, urebe yuko abantu bose muri kumwe ari abantu bari perfect, bameze neza. Iyi si yaranduye, umuntu wizera neza niwe uguhemukira. Umupolisi n'umusirikare bakomeje kuvuga bati: "Wowe tugiye kugufunga, tunagukatire burundu. Ibi kimwe cyose ujye ubasha kumenya neza yuko utagomba kugambanira abantu." Umukobwa rero nako amubwira ati: "Nzava muri gereza," ati, "nzaza nkwice." N'undi akamubwira uti: "Ntacyo uzantwara, iyagahanze n'ikamena." Umugabo nawe aramubwira ati: "Genda uva aha ngaha, ugende, ubuzima bwawe ni ubwawe, n'ubwacu ni ubwacu, ntabwo ugomba kudusenyera ubuzima uko wiboneye." Umukobwa yarangiye atsinzwe, umutego uramushibukanye, ari nako umugabo rwose amubwira ati: "Urakoze cyane," ati: "Urakoze cyane kuba untabaye." Ati: "Wa mugore we, n'ikindi gihe ujye umenya inshuti mugendana. Abantu bose bari inshuti bawe ntabwo ariko bagukunda, ntabwo ariko bakwifuriza ibyiza." Tubabwira ngo filime yacu ni uko igenze, birangira atabawe kubera Imana, umugisha w'undi. Tubabwira ngo mukore subscribe, umugisha w'undi ntabwo ujya.